Hello guys, bye kaza bakunzi ba Claire mbabazi umunsi ni kuwa gatanu. Simwe amaze kwimenyera kuwa gatanu sanje mbatekera inyama. Ngiye guteka inyama mwasabye muri benshi. Tugiye guteka inyama zitarimo ibirungo by'ifu. Bino ndaza kubishobora. Ubundi njyewe muri njyewe personal nemera ko ibyo kurya byose biryoshywa n'ibirungo. Ubu rero ngiye gukoresha ibirungo naturel. Gusa ibitungura mu pavro inyanya sauce tomate sinzi n'ibiki mu nyama gusa maze igihe kinini cyane ntarya inyama zitarunze n'ibirungo by'ifuso rero reka tubiteke turebe ndakubwiza ukuri ndaba honest ariko pastor ari ntago nge nagera inyama zirimo ibirungo n'inyama zitarimo ibirungo byibuze hakabayemo nka ka soya sauce gusa naka black pepper ngiye gufunga umwuka duteka inyama nta kirungo na kimwe kirimo kifu urumva turebe ukuntu ziraza kuza kuba zimeze ariko turanazikaranga bisanzwe zisa nkaho zifite n'undi agasosi gakeya so twagiye reka nkwereke ibyo tugiye gukoresha umuntu nkwereke step by step z'ukuntu ngiye guteka inyama zidafite ibindi birungo by'ifu ibyo tugiye gukoresha turakoresha tei dukoreshe seleri koresha ibitunguru birindwi urabona ni byinshi turakoresha tungurusumu nyinshi ndakoresha poivro enye ndakoresha n'inyanya nyinshi rwose sinzi ukundi kugira ngo washe kuzibara gukoresha gukora isosi y'abantu benshi turakoresha n'amavuta y'ubuto ndetse yo gutekesha ubwo ngubwo noneho tugiye guteka n'ibiro bibiri by'inyama inyama ni imvange ngiye nkunda imvange cyane nizo ziba zoroshye n'ubwo ziba ziryoshye sinzi impamvu nakunda iroti kuko uko tugiye guteka inyama uyu munsi n'ubundi ari uburyo busanzwe nta bindi birungo sinshaka no kuzimarina nshobora kuzimarinisha wenda tungurusumu n'amavuta ariko nta kintu bivuze ahubwo ngiye gutangira kuziteka uko zakabaye zirogeje zimaze kuzoza zimeze neza ngiye guta ntereka ku muriro reka duteke noneho dupfundikire kugira ngo ya mazi aze mu vuba ndatangizanya umunyu ndashyiramo umunyu kari gakeya ntabwo ari mwinshi fundikire ubundi zireke zibanze zibyara amazi yazo ukibona ko nta kintu kimwe kirimo ubona ko nta mazi ahubwo ndashyiramo amavuta ibiyiko bibiri binini ubundi biraza gufasha kubyara amazi ubwo urumva hashyizeho amavuta gusa n'umunyu pfundikire tuzihorere urabona ko zatangiye kubyara amazi ku muriro mukeya ubwo nyine nushyiraho umuriro mwinshi uzashya ndakurahiye ubundi tugiye kuzihorera pe ngerekire ok inyama zahiye kuko ntabwo nshaka ko zishye cyane ngo zihwane kandi turaza kuza kubira nanone bituma zidafata irangi neza urabona ko yamaze agiye gukama amavuta yazo yaya mavuta nashyizemo bya biyiko bibiri niyo nkomeza kuzikaranga kugira ngo zinafate irangi urabona ko nta mazi nigeze nongeramo habe n'umutonyi bantu banjye habe urabona ko tumaze kuzicopinga zishyire ku ruhande
poivron na tungurusumu nuko zingana n'ibyo bitunguru ngiye gukoresha urabona ni byinshi pe kugaragara turi bukoresha nazo urabona ni nyinshi rwose ko nkeneye isosi nyinshi na sosi tomate ebyiri urabona ko noneho zatangiye gufata irangi amazi yose yakamye amazi yose yakamyemo ubu noneho bigeze nizimara gufata irangi nibwo nshiramo ibirungo n'indugo bya bitunguru yama poivro yama tungurusumu ko nazihindura neza urabona ko ziba zifite n'ibinure zabyaye andi mavuta kandi urabona ko ndi kuzikarangira ku muriro mukeya ntabwo ndakenera umuriro mwinshi ntabwo rwose inyama ngiye nkunda kuziteka ku muriro mwinshi ibyo kurya bitetse ku muriro muke nibwo bigira gu icyo kintu mugomba kukimenya rwose take your time kuko ndashaka ko zuma ndongera mpfundikire n'ubundi nongere nzihore ndagaruka mu kanya zafashe irangi urundi ruhande mbone gushyiramo ibitunguru n'umupavuro zafashe irangi nkuko bishaka ziri guhumura neza urabona ko zafashe irangi noneho uko mbishaka kugeza aho kuzirunga ndahera kuri teyi zirumye nshyizemo tubiri uduteyi tubiri ngaragure nshyiremo bya bitunguru byose nuko ziba zafashe irangi ubona ko zabaye nk'izirabura shyiremo tungurusumu ndetse na poivro nyuma y'iminota nk'ibiri ishyizemo ibitunguru tuziteke bifate irangi bihumure neza urebye ibitunguru kubera aya masafuriya atinda kugira ngo bifate irangi usanga bifashe nka hagati y'iminota itanu n'irindwi gutyo bifata iminota myinshi kandi ku muriro mwinshi utagira ngo mbanatetse ku muriro mukeya ku muriro mwinshi ntabwo apfa gushiririza ikintu utegereze iyo minota shiremo noneho n'amasereri dushyiremo za sereri dukomeze tugaragure zifatane irangi n'ibitunguru ubwo rero urabona ko bya bitunguru byahiye neza urabona ukuntu byahwanye ntabwo kibona igitunguru ntabwo ukibona amapavuro ashinyitse nshyiremo za nyanya zose impamvu natetse inyanya nyinshi ndashaka isosi ifashe yo kurisha ubugari ubundi dupfundikire tureke inyanya z'iminota nk'itanu ziraba zihiye nyuma y'iminota itatu urabona za nyanya zizanye amazi iyo udafite umwanya munini ushobora guhita ushyiramo na sosi tomate ukayireka ikaza kuza gushyana n'inyanya urabona ko zisa nkaho zoroshye ushyiremo sosi tomate ebyiri ubundi dupfundikire tubireke izi nyanya nazo zishyane na sosi tomate uko imeze wow urabona ko inyanya noneho zahwanye
sos tomate. Aha nibwo ushobora kumva ko umunyu wakoze abizi ko nta kindi kirungo cyo gushiramo ni umunyu gusa. Izi nyamara ko ari akazi zampaye kujya kwishiduka ngiye gushiramo ibirungo bisanzwe kuko nashyize imyanya nyinshi nshaka isosi yo kurisha ubugari njya gushiramo litiro n'igice y'amazi ndaza kwireka yongere ibire nta byo gushiramo cornstarch n'iki kubera ko turashaka umwimerere nta birungo by'ifu ntaki amazi litiro n'igice amazi ubona tuyireka ibire tureke isosi ibire ku buryo ifuro rishiraho nibwo isosi bihiye neza wabona idafashe wereka igakomeza igafata ariko nyine umeke gashoboka ko isosi yahiye ibwirwa nuko nta furo na rike iba uri kubona reka tureke ibire ndaza kuza kubikwereka urabona noneho isosi rwose yahiye kuko urabona yakamye nta furo riri kuzaho hejuru noneho ndindire kubona ko yafashe ubugari ntabwo buza bwera ikintu cyonyine cyari gisigaye utestinga umunyu ukumva ko ukoze ukumva ko nta kibazo atari mwinshi perfect nta n'ikintu cyo kongeramo akandi kantu ushaka kubabwira k'akabanga iyo wumvishe isosi imeze nk'aho isharira ushiramo agasukari gakeya bituma ka kantu ko gusharira kubera inyanya gashiramo kwa hati mwundi nyama. Guys, inyama zahiye, ubu rero tugiye gutestinga. Ntabwo nasoyonze ubugari ariko musige umuntu ukuntu ufite imbaraga nkeya. Muzi ukuntu akazi ko gushotinga kari kugenda kambana kenshi. Nkanirwa kwisengera ubugari ngo nirire neza. So, okay, ubonye ko izi nyama rero ni uko ugomba kuzijya uziteka. Niba udakunda ibirungo, nabonye benshi mubwira ntabwo mukunda ibirungo, ntabwo dukunda ibirungo, ntabwo dukunda ibirungo. Ngo ukureho ukuntu uzateka inyama yo kurisha ubugari itarimo ibirungo by'ifu, ari inyanya zisanzwe. Reka dusenge dushime Imana duhaye amafunguro ubundi testing. Yewe ukuntu inyama ziba zahiye yumva uzi kugira gutya igahita ivaho do isegonda rimwe cyane kuko ziba zabize umwanya munini ziraryoshye urumva inyama urayirya ukumva nyine nta birungo bindi wumvamo uretse ka gatungurusumu ka gatunguru nyine ukumva ni za nyama za kera zidafite ikintu na kimwe zo kwa mukecuru zo kwa gramere reka mbashimire abakozi ba Claire Mbabazi ndabakunda cyane njyewe kuri ubu personally pe nkubwije ukuri ntabwo nateka inyama zimeze gutya mbashaka zirimo uturungo nubwo ahubwo nazirya zitogosheje zitarimo ibirungo by'ifu nazikunda ariko zikaranze mba numva nakunda zirimo uturungo tw'ifu byibuze tubiri black pepper na soya sauce ibindi byose nkabyihorera aho ngaho nta kujya babintwaye so choice ni yawe nkwereka ukundi ukuntu wabigenza inyanya ikindi inyanya zagiye ubanza uzireke zishye cyane ubone gushyiramo sauce tomate wagiye ubona ko inyanya zagiye zisigara ubona zitahiye neza ngo zihwane kuri njyewe nta kibazo ko ari umuntu ku giti cyawe ushaka ngo ntubonemo akantu na gatoya kutunyanya so reka mbashimire abakunzi ba Claire Mbabazi ndabakunda mukomeze mumushyigikire mukore subscribe mukore like ubonye ukuntu rero wateka inyama nta birungo by'ifu ukoresheje ndabakunda cyane subira ubutaha ciao ciao